aha kenshi ntangira mbifuriza ibihe byiza kugwiza imigisha no guhaha mu gatunganirwa mu byo mukora byose gendi Herve Iradukunda Ntwari hano ni kuri Rukamyarungu ndi kumwe na Pastor Innocent Bazaza turi mu nyigisho zo kugaruka kwa Yesu. Pastor Bazaza mwiriwe ndabakiriye hano mu kiganiro. Yesu nashimwe ahimbazwe. Reka tubanze dushimire Imana kugira ngo dukomeze kwiga ijambo ry'Imana nkuko twaritangiye tuvuga kugaruka kwa Yesu ngo ni inyigisho abantu bakwiye kubwirwa muri ino minsi ya nyuma igaragara ko irimo kugenda inaniza abantu kugira ngo abantu be gucogora ngo bacike intege ahubwo bakomeze guhanga amaso kugaruka kwa Yesu. Turagushimiye Imana Data ugize neza mu kanya nk'aka ngaho kutwemereye kongera kubona umwanya nk'uyu nguyu kugira ngo tuganire ku ijambo ryawe. Dusengeye abateze amatwi kugira ngo Uwiteka ijambo ryawe ribahumuze kandi ribakomeze. Uwiteka be gucogora ngo bacike intege banamuke bave mu byizerwa ahubwo barusheho gukomeza kugutegereza Data. Turagushimiye kubyumvise kandi ubasha gushoboza abantu bawe ukazabasanga batariho umugayo cyangwa ikizinga cyangwa umunkanyari. Mu izina ryawe Yesu niho tubisabye, amen. Ubushize twaganiriye ku mpamvu Yesu agomba kugaruka, ko ibintu byose bigira impamvu. Uyu munsi turaganira ku uko bizamera ubwo Yesu azaba agarutse. Kuko Yesu ubwa mbere aza mu isi yaraje kuducungura nkuko biri tubwira ngo kugira ngo aduhindure ubwoko bwe bwite bw'ishyaka ry'imirimo myiza. Agiye gusubira mu ijuru asiga atanze amasezerano y'uko azagaruka kudutwara kugira ngo aho ari natwe tuba ariho tuba. Yesu rero azagaruka kujyana itorero. Tugiye rero gukomeza twumva uko bizaba Yesu agarutse. Turasoma ijambo ry'Imana mu rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abatesalonike ibice 4 umurongo wa 16. Aravuga ngo kuko umwami ubwo azaza amanutse ava mu ijuru arangurura ijwi rirengamwe n'ijwi ry'amarayika ukomeye n'impanda y'Imana, nuko bapfiriye muri Kristo nibo bazabanza kuzuka, maze natwe bazaba bakiriho basigaye duhere ko tujyananwe nabo tuzamuwe mu bicu gusanganira umwami mu kirere. Nuko rero tuzabana n'umwami iteka ryose, nuko mumaranisha imibabaro kubwirana ayo magambo. Dusome no mu gitabo cy'umuhanuzi Daniel ibice 9 duhere ku murongo wa 24. Ibyumweru 70 bitegekeye ubwoko bwawe n'umurwa wera kugira ngo ibicumuro bicibwe n'ibyaha bishire, no gukiranirwa gutangirwa impongano haze gukiranuka kwiteka. Ibyerekanywe n'ibyahanuwe bifatanishwa ikimenyetso, ahera cyane hasigwa amavuta. Nuko ubimenye ubyitegereze yuko uhereye igihe bazategekera kubaka Yerusalemu bayisana kugeza kuri Mesiya umutware hazabaho ibyumweru 7, maze habeho ibindi byumweru 62 bahubake basubizeho imiharuro n'impavu, ndetse bizakorwa mu bihe biruhije. Ibyo byumweru uko ari 62 nibishira Mesiya azakurwaho kandi ntacyo azaba asigaranye, maze abantu b'umutware uzaza bazarimbura umurwa n'ubuturo bwera. Uwo kwerezo rye rizaba nk'utembanywe n'umwuzure w'amazi. Intambara n'ibyago bizarinda bigeza imperuka niko bitegetswe. Uwo mutware azasezerana n'abenshi isezerano rimara icyumweru kimwe, nikigera hagati azabuzanya ibitambo n'amaturo. Umurimbuzi azaza ku ibaba ry'ibizira, maze kugeza ku mperuka yategetswe uburakari buzasandazwa kuri uwo murimbuzi. Tumaze gusoma amagambo menshi kandi meza hano mu rwandiko Pawulo yandikiye Abatesalonike havuga buryo ki Yesu nagaruka uko bizamera. Aravuga ngo Yesu naza ngo umwami ubwe azamanuka, umwami ubwe azazana amanutse ava mu ijuru arangurura ijwi rirenga hamwe n'ijwi ry'amarayika ukomeye n'impanda y'Imana, ngo nuko bapfiriye muri Kristo nibo bazabanza kuzuka, maze abazaba bakiriho basigaye duhere ko tujyana nabo tuzamuye mu bicu gusanganira umwami mu kirere. Nuko rero tuzabana n'umwami iteka ryose. Pawulo yandikira abana Abatesalonike
yumva ko Yesu azahita agaruka ako kanya, kuko Yesu yavuze ngo ngiye kubategurira hanyu, nzagaruka mbajyane kugira ngo aho undi namwe mubareho muba. So mu myumvire ya Pawulo yumvaga ko Yesu agiye guhita agera mu ijuru, yongeye ahite ahindukira. Niyo mpamvu yavuze ngo natwe bazaba bakiriho yishyiramo, natwe bazaba bakiriho dusigaye kugeza kugaruka k'umwami wacu. Hano tubwiye yuko ubwa mbere naza atazagera hano ku isi, yazavuza impanda, abantu bapfiriye muri we bazayumva. Kuko Yesu yavuze ngo intama zanjye zumva ijwi ryanjye, nanjye nkamenya amajwi yazo. Ni ukuvuga ngo ni ijwi rizakangura abera basinziranye kwizera, nka rya rindi ryakanguye Lazaro ubwo yari ari mu gituro. Ni ukuvuga ngo basinziriye muri Kristo, Yesu nagaruka bazahita bakanguka, bazamuke hamwe n'abazaba bakiriho bamutegereje bari maso, bahindurwe nabo bazamurwa bajye gusanganira umwami mu kirere. Kuza kwa Yesu bwa mbere ntazagera hano ku isi, ahubwo itorero niryo rizajya kumusanganira. Hanyuma dusomye hano muri Daniyeli ubwo arimo gusenga ari Babuloni, bari mu bunyage. Amaze gusenga noneho aza guhishurirwa, aza kubona ibyumweru 70 ngo bitekeye ubwoko bwe n'umurwa wera. Ibyo byumweru 70 twabonye ko birimo ibyiciro bitatu. Twabonye ibyumweru 7, kuko icyumweru gihwanye n'iminsi n'imyaka 7. Umunsi umwe uhwanye n'umwaka, icyumweru ko gifite iminsi 7 gihwanye n'imyaka 7. Icyumweru cya mbere twabonye ibyumweru 7. Ibyumweru 7 bya mbere nibyo twabonye yuko bagombaga gusana mu Yerusalemu batahutse bavuye i Babuloni. Twagiye tubona buryo ki imbere mu cyigisho, tubona buryo ki ibyo Imana yari yavugiye mu kanwa k'abahanuzi byagiye bisohora, ukuntu yari yahanuye yuko Babuloni izasenya Yerusalemu, ibyo bigasohora, n'ibindi byose ko byagiye bisohora. Icyo gihe rero Daniyeli yari akiri i Babuloni mu bunyage, nibwo bwo arimo gusenga, asengera umurwa wera Yerusalemu, asengera ubwoko bwe, nibwo yahishuriye ko Yerusalemu izasanwa. Noneho ahishurirwa ibyumweru 70. Ibyumweru bya mbere 7 bihwanye n'imyaka basaniyemo Yerusalemu. Hanyuma ibindi byumweru 32 kuva ku gusanwa kwa Yerusalemu kugeza ku kubambwa kwa Mesiya ni ibyumweru 62. Noneho ubwo byose yamwibukaba ibyumweru 69, hakaba hasigaye icyumweru kimwe. Hano hepfo twabonye ngo ibyo byumweru bitegekewe ubwoko bwawe bw'Abisirayeli. Ni ukuvuga ngo ni mu buryo bw'Abisirayeli. Yesu amaze kubambwa hahise hajyaho igihe cy'itorero. Ni ukuvuga ko n'uyu munsi wa none turi mu gihe cy'itorero. Angaro twabonye yuko mu Batesaloniki ko impanda nivuga abantu bakazamuka, cya cyumweru cya 70 niho kizatangira. Twakibonyemo rero noneho ibyiciro bitatu, ngo tubonyemo ibi byumweru ko birimo ibyiciro bitatu. Iki cyumweru ibyumweru 7 bya mbere ni ugusana Yerusalemu, ibyumweru 32 bya kabiri ni kuva ku gusanwa kwa Yerusalemu kugeza ku kubambwa kwa Mesiya. Noneho hagasigara icyiciro cya gatatu cy'icyumweru kimwe, aricyo twabonye cy'imyaka 7 kizatangira ubwo impanda izaba ivuze itorero rizamutse. Icyo cyumweru twabonye rero ngo iki cyumweru ngo uwo mutware azasezerana na benshi isezerano rimara icyumweru kimwe. Nikigera hagati azahuzanya ibitambo n'amaturo, umurimbuzi azaza ku ibaba ry'ibizira, maze kugeza ku mperuka yategetswe uburakari buzasandazwa kuri uwo murimbuzi. Iyo turebye mu byanditswe byera tubona yuko impanda nivuga itorero rizazamuka rijye gusanganira umwami mu kirere. Nimba gusanganira umwami mu kirere, tubona yuko icyiciro kizakurikiraho azatangira gupima imirimo yabera, nk'uko Pawulo yandikiye Abakorinto abandikira ababwira yuko igihe kizagera imirimo abantu bakora igapimwa. Imirimo izapimwa mu gihe cyo hagati y'icyumweru. Icyumweru kigeze hagati ngo Antikristo abuzanya amaturo, abuza Abisirayeli gutamba amaturo n'ibitambo. Kuko itorero nirizamuka abantu bose ntago bazazamuka,
hazazamuka biteguye, hazazamuka itorero, hazazamuka umugeni wa Kristo, abandi bazasigara ku isi. Yesu rero igihe kimwe yigeze kuganira n'abayuda arabwira ati naje mu izina rya data ntimwanyemera, ariko undi naza mu izina ry'ubwe muzamwemera. ubu ni antikristo yahanuraga ko azaza, abayuda bakazamwakira nka Mesiya. Bagiye bategereza igihe kinini kuko yaje ntibamwakira ntibanamumenya. Biratubwira ngo yaje mube abe ntibamwemera, yaje mubye abe ntibamwakira, ngo icyo akora bamwemeye bose batizeye izina rye, abo niwe yahawe ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Ni ukuvuga ngo hari abagitegereje, abayuda baracyategereje ko Yesu agaruka, nk'uko twabonye ubushize. Impamvu Yesu azagaruka, azaza gukura abayuda mu rungabanga, kuko n'uyu munsi wa none bagitegereje Mesiya, kandi iyo Mesiya yaraje bakamugira uko mushaka, bakamubamba. Imyaka itatu ya mbere antikristo azaba abanye n'Abisirayeli, bamufata nka Mesiya wabo. Ariko urumva mu kirere itorero rizaba ririmo gupimirwa imirimo. Hasi antikristo abanye n'Abisirayeli bamufata nka Mesiya bategereje. Ahangaha twabonye ngo icyumweru nikigera hagati ya myaka 7, icyumweru nikigera hagati azawuzanya amaturo n'ibitambo. Ni imyaka 3 n'igice. Imyaka 3 n'igice igenda igaragara mu ijambo ry'Imana. Iyo urebye mu gitabo cy'ibyahishuwe haraho usanga igihe, ibihe n'igice cy'igihe. Iyo bavuze igihe ni umwaka, bavuga ibihe ni imyaka 2, igice cy'igihe ni amezi 6, nanone bikaza bikagira gute, bikabyara ya myaka 3 n'igice. Cyangwa bavuga amezi 42, hari nabo bavuga iminsi 1260. Ibyo byose bikagenda bigaruka kuri ya myaka 3 n'igice, cyangwa se cya cyumweru kigeze hagati ari ya myaka 7 ivunje imyaka 3 n'igice. Ku isi antikristo azabanye n'Abisirayeli bamufata nka Mesiya. Mu kirere Yesu arimo gupima imirimo. Hanyuma ngo icyo cyumweru nikigera hagati ku isi, Abisirayeli abamaze kubabuza gutamba ibitambo bazamumenya, bamenye ko atari Mesiya bari bategereje. Noneho nawe atangire abarwanya, aribwo hazabaho intambara yitwa intambara ya Harimagedoni. Niyo ntambara izaheruka izindi ntambara, kuko izabiteguza ko Yesu agaruka hano ku isi kwima ubwami bw'imyaka 1000, ubwami bw'amahoro. Ni nayo ntambara izagwamo abantu benshi, kandi niyo ntambara izahera izindi ntambara zose zabayeho hano ku isi. Muri iyo myaka 3 n'igice Abisirayeli y'icyiciro cya kabiri, Abisirayeli bazaba bari mu kaga, ibyo bita akaga ka Yakobo, bari mu byo bita intambara Harimagedoni. Nanone icyiciro cya kabiri mu kirere, Yesu azaba arimo kwakira umugeni. Ko biratubwira ngo twishime, tunezerwe, tuyihimbaze, kuko ubukwe bw'umwana w'intama w'Imana busohoye. Ngo umugeni wahaye kwambara umwenda mwiza urabagirana utanduye, kandi uwo mwenda mwiza urabagirana utanduye niyo mirimo yo gukiranuka yabera. Bazamaze gupimirwa imirimo, imaze gushimwa, bagiye kuyihemberwa, bagitashye ubukwe bwa ntama w'Imana. Muri iyo myaka 3 n'igice mu ijuru cyangwa mu kirere, kuko twabibonye mu ijambo ry'Imana, mu kirere icyiciro cya mbere gupima imirimo, icyiciro cya kabiri ubukwe bwa ntama w'Imana. Ku isi icyiciro cya mbere antikristo abanye n'Abisirayeli bamufata nka Mesiya wabo bategereje. Icyiciro cya kabiri cy'imyaka 3 n'igice bari mu ntambara, ibyo bita intambara ya Harimagedoni, cyangwa se akaga ka Yakobo. Pastor, antikristo atandukanye na Satani. Antikristo atandukanye na Satani kuko hari ibyo bita ubutatu bwa Satani, ibyo bita Trinité satanique. Nkuko ari ubutatu bw'Imana, akaba Imana Data, Umwana n'Umwuka Wera, na Satani nawe afite ubutatu bwe, Satani, antikristo n'umuhanuzi w'ibinyoma. Ni ukuvuga ngo Satani yisanisha n'Imana, antikristo akisanisha na Kristo, umuhanuzi w'ibinyoma akisanisha n'Umwuka Wera. Ibyo bita Trinité satanique. Tuzabira mu cyigisho gitaha, kuko Yesu nagaruka uriya muhanuzi w'ibinyoma na antikristo bazahita bajugunywa mu nyanja y'umuriro n'amazuku. None se ko nzi ko Yesu amanuka ikuzimu, Yesu cyangwa Yesu amanuka ikuzimu yaragiye kuboha Satani. Icyo gihe hari ibyo akora ngo yibohore, cyangwa yaracyaboshye
byararangiye we ibihano byarabibonye byo kutazongera gukora ku mwana we umwana w'umuntu Yesu yapfiriye. icyo Yesu yakoze agiye ikuzimu kwari ukunyaga Satani ubutware. hari abera bo mu isezerano rya kera Satani yari yarafungiranye. Yesu rero ku musaraba amaze gupfa nibwo ntago yarapfuye bwo gupfa ngo birarangiye. Ndabizi yaravuye mu mubiri yaragiye kuboha Satani ngo atongera kuzajya abangamira kuko warabinyigishije. Ntago yaragiye kuboha Satani, yaragiye kunyaga Satani ubutware yari afite kubera bo mu isezerano rya kera bari barasinziranye kwizera. Kuko amaze no gutanga ku musaraba, Bibiliya tubwira ngo intumbi z'abera zirazurwa zibonekera abantu mu murwa. Ni Yesu rero wari ubabohoye, wari ubabohoye mu buretwa bwa Satani, wari ubabohoye mu maboko ya Satani abakuramo. None se Antikristo ko nta kintu yigeze amutwara ubwo we numvaga yarakubanza agakora kuri Antikristo. Antikristo ni umunsi wa none ni umuntu utarahishurwa, umuntu buntu, ni umuntu buntu utarahishurwa, uzaba yahumekewemo n'umwuka wa gisatani, akagira imbaraga zo mu rwego rwo hejuru ku buryo azisanisha na Kristo. Ko biratubwira ngo uwo nguwo azashaka yuko bamusenga, azigira nka Kristo, ndetse azigaragariza Abisirayeli nka Mesiya wabo bategereje. Ariko byibuza we yabonyeho na Yesu azaba afite byinshi byo guhindura ku buryo banamukurikira cyane. Antikristo nyine azisanisha na Kristo. Wumve Antikristo n'urwanya Kristo, azihindura cyangwa se aziyita Kristo, kuko Yesu no mu bimenyetso yavuze byo ko azavuga ngo abantu bazaza biyita izina ryanjye. None tugendeye mu biri kuba uyu munsi, ibigwara n'ibyorezo warambwiye ngo nabyo ni bimwe mu bimenyetso. Hari igisa n'ibyo kigaragara nyakuri kiboneka ku buryo n'uwo ari we wese ukimubwiye ahita yishurirwa akavuga ati koko iki kintu mbwiye nicyo. Ikimenyetso kiri palpable. So iyi ndwara turimo y'icyorezo ya corona yagereranywa nk'ikihe kintu cyavuzwe? Indwara y'icyorezo ko Yesu yaravuze ngo hazabaho indwara z'ibyorezo. Ariko na kera na mbere ibyorezo byarazaga, hakaza ubushita bukamara isi bukazenguruka hose. Ariko ibyo byose ni ibintu byabayeho nyuma ya Yesu, ntabwo byabayeho mbere ya Yesu. Asubiye mu ijuru ubundi niba bavuze ngo hazabaho intambara n'impuha z'intambara, biva guhera mu ntambara y'isi yose yo mu 1940 so kuzamura izi zose zizagiye zikurikirana. Sose nuvuga ngo ibyo byose bigiye biri mu buhanuzi. Nuko igihe cy'Imana ari kirekire. Igihe cy'Imana nyine ni kirekire. Niyo mpamvu bitugora kubyumva. Twumva ngo wenda bizafata nk'amezi 3 bibi byo byose bahanuye abantu babibone. Biratubwira ngo ku Mana umunsi umwe ni nk'imyaka 1000, n'imyaka 1000 ni nk'umunsi umwe. Imibare rero y'Imana itandukanye n'imibare y'kimuntu. Ubishobore kumbona umunsi umwe ikabona nararambiranye maze nk'imyaka 1000 cyangwa se nkawe maze nk'imyaka 1000. Urumva wenda dutanga urugero ruto. Ni ukuvuga ngo nk'ubu ngubu ushobora kuba umaze iminsi myinshi wibereye mu byaha, ariko Imana yo ikayibona ari nk'umunsi umwe. Niyo mpamvu abantu tuba dutekereza ngo ariko kuki uriya muntu yakomeje kugenda akora ibintu bibi Imana ikabitaramuhannye. Ni ukubera iyihe mpamvu? Ni uko Imana ibona yuko ibyo bintu uyimazemo nk'isegonda. Ibona utaranabitangira, ibona ubaye nk'ubimaze nk'isegonda. Mu gihe twebwe abana b'abantu umuntu avuga ngo njyewe ndarambiwe, ariko Imana ikabona ari igihe gitoya kubw'imbabazi zayo, kubw'urukundo rwayo, kubw'impuhwe zayo igirira umuntu, ikabona ari nk'akanya gatoya ugize. Nanone kandi wahindukira Imana ikabona umaze nk'imyaka 1000 yikiranukira. Iyo ikubona mu cyiza ikubonamo igihe kirekire, yakubonamo kibi mu mpuhwe zayo ikakigabanya, ikabona ni nakanya gato iracyagufite yagukosora. Ni urugero twafatiraho. Noneho reka ngwijambo ukomeze. Naringize ngo wenda hari nk'abibaza nk'ibyo nibaza bagira uburyo basobanukirwa, kuko yenda n'ijye ubu hababereye. Hari n'undi yakwibariza muri comment hasi, ariko ubaka kanya narimbabarije. Dukomeze. Ubwo twari tugeze kuvuga ngo
antikristo Yesu nagaruka nibyo tuzinjiramo ubutaha tuzahita tureba uko bizamera nanone Yesu agarutse ubwa kabiri ubwo twarimo kureba Yesu nagaruka ubwa mbere ibintu bizabaho haba kwisi. Hari ikindi kintu nibajije abantu bazemera antikristo bakamuyoboka Yesu naza bazamutandukanya gute na antikristo kandi babona kuko nawe azaza akora nk'ibyo anababwire ko ari we turabigenza gute antikristo azatangira gukora itorero ryarazamutse noneho Yesu azajyana itorero gusa ubwo abazasiga n'ubundi ntabwo yakwirirwa aza kubateza intambara kuko n'ubundi yabasize. Yesu nagaruka twabibonye mu Batesaloniki twabibonye ariko hari n'ibyo unsobanuriye uti Yesu azavana itorero ryari ryarafungiranwa ahantu cyangwa se abakoze imirimo myiza reka kuko itorero yenda tubyumvamo ibindi byinshi reka dufata bamukoreye bemewe kugumana nawe bigomwe byinshi kubwe cyangwa se bakiranutse kubwe abajyane abe ari kuba mu bukwe bwe abazabanza gupima imirimo yose dukora ntago yose tuvuga yuko Imana izayihembera abantu kuko hari imirimo ushobora gukora kugira ngo nakunde bagushime hari imirimo ushobora gukora kugira ngo ukunde wibonere inyungu theological mari byo bita ibyo bita ethique philosophique na ethique chrétienne. Ethique philosophique ni ibintu byiza ushobora gukora ariko kugira ngo profite ibindi nagwa nk'urugero nk'ubu ushobora kubona umuntu wamuzamuye mu ntera ukagenda ukamuhereza inka kugira ngo nawe azakurekonese agufashe mu wenda mu bibazo byawe. Ibyo nibyo bita ethique philosophique ariko ethique chrétienne ni bwa buryo umuntu akora ikintu adategereje inyungu nko kubona umuntu ufite ibibazo ukamuheka ukamugeza kwa muganga waba umuntu ashonje ukamugaburira waba umuntu yambaye ubusa ukamwambika. Iyo nibyo bita ethique chrétienne. Ariko ntago ndava mu murongo ndi kwibaza ngo Yesu namara kujyana itorero yego akajya gusuzuma imirimo agasuzuma akagira abahitamo oya icyo gihe uzaba yazamutse akabahembera bitewe n'imirimo abazaba basigaye barangije guhura na antikristo banamubonyemo ubufasha nawe kuko wenda niba azaza abisanisha na Yesu nuko azaba amwereka ibintu nuko azaba akora nk'ibyo ubwo Yesu ni ngombwa ko azaba akibakeneye n'abo ngabo bazaba basigaranye na antikristo. Nyuma hari abo tubona bazagira resistance ntibakira antikristo bakaba wenda bari abakristo basigaye bakavuga ati ibyo ari byo byose nubwo twe dusigaye Kristo ariho bagakomeza bakaresista ntibagire none se bazakuraho imbaraga kandi hari ibibaraga bikomeye biri kubarwanya na Yesu yazamutse. Icyo nicyo kibazo ko tuzi ko kugira ngo mushikameho ari ukaguha imbaraga. Icyo nicyo kibazo ko nabiri yavuga ngo abafite umuzuko wa mbere barahirwa kandi nabera ubundi twakagombye gukora ibyiza tugifite uburyo mu gihe tugihumeka umwuka w'abazima mu gihe umwuka wera akiri mu isi akiyobora abantu akigisha abantu agishoboza abantu kunesha isi agishoboza abantu kunesha umubiri agishoboza kunesha agishoboza abantu kunesha Satani. Ndabyumva ako genda cyatinda cyane ku bantu bazasigarana na antikristo nta bitekerezo bikomeye numva mbifiteho ariko ndumva amahirwe menshi abanyamahirwe nibamara kugenda ndumva rwose basigaye n'ubundi bazacika amahirwe menshi bazasigara mu isi ni Abayahudi kuko icyo gihe agakiza kazaba kavuye mu banyamahanga gasubiye mu Bisirayeli aho Yesu bose azagaruka agasanga bagihumeka umwuka w'abazima bose bazakizwa. Abayahudi azasanga bose bagihumeka umwuka w'abazima bose niba azabaje nanone gutabara azaba agarutse nagaruka ubwa kabiri azabaje gutabara Isirayeli n'abantu bagiye bacibwa ibihanga babahora guhamya Kristo muri cya gihe cya antikristo. ubu hari umuntu uzatinyuka kumuhakana kandi iyo abona akora ibitangaza n'ubundi
guhakana antikristo se kuko uzarebe nk'iyo bavuze ngo hari umupasiteri ukora ibitangaza ahantu runaka, hari umuntu usenga abantu bagakira, ureba ukuntu bamwirukira. itorero ryazamutse ntabwo bazafata antikristo na kristo, kuko abisirayeli nibo bafite iyo mentalite, bumva ko mesiya basezeranijwe ataraza, kuko azi ubwa mbere hari abataramwakiriye nka mesiya, hari abataramwizeye nka mesiya, hari abataramufashe nka mesiya, kuko bajyaga banavuga baturiya ni umwana w'umubaji, ntitumuzi, ntituzi se na nyina. Ibyo rero birabakonfyuzinga, bituma batamusobanukirwa neza, kuko bamutekerezaga bumva ko azaza aje kubakura mu bubata bw'abaromani, ariko babonye atabikoze baramushidikanya, bituma batamusobanukirwa. Ariko nta nubwo wabitindaho, nawe yabahaye icyo badakeneye. Iyo aza akabaha ibyo bakeneye, ibintu yabumvishaga agakiza muzazuka, nabo babona n'ubundi batariho. Misiyo ye rero sinzi ko nawe ubanza misiyo ye ntabwo yaraje, n'icyo kibazo barakimuhajije ubwo yaragiye gutandukana nabo. Uramaze bati se iki nicyo wenda kugarura ubwami, iki nicyo gihe wenda kugarura ubwami mu Bisirayeli. Ubwo rwose yaragiye gutandukana nawe, agiye gusubira mu ijuru. Ababwira ati ibyo si ibyanyu kumenya ibihe data yagennye, ni ubutware bwe wenyine. Icyo ukora muzabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira, nibwo muzabagabo bo kumuhamya i Yerusalemu, i Yudaya n'i Samariya no kugeza ku mpera w'isi. Yarinze asubira mu ijuru bataramusobanukirwa neza, bakitekereza yuko ari umwami waje kwima ubundi bwami buzasimbura ubwami bw'abaromani, kuko icyo gihe mesiya aza ku isi hari igihe cy'ingoma y'abaromani. ngaho ibaze rero niba Petero ataramusobanukirwaga birirwana, urambwira gute ukuntu nka pasiteri uzakonvenka umukristo wa burayi wabwiriwe ngo niyumve ko Yesu azaza akamukiza? Nyuma ya Roho Mutagatifu nibwo yamusobanukiwe. Kandi Roho Mutagatifu mbere y'uko Yesu apfira abantu, yafashe Petero, Yohani na Yakobo abajyana ku musozi arasenga. Nibwo Mose na Eliya babonekera. Ariko mbere gato yayigeze kujya gusenga, yenda gupfa asanga basinziriye. Ibaza imbaraga zisinziriza umuntu ugendana na Yesu. Birumvikana bari bananiwe, ariko yari yababwiye ngo musigare namwe musenga. Ntekereza ko ibyo kubadefanda emera intege nke zabo, kuko nabo barabyemeraga bakamusaba imbabazi. Nabo bari bafite intege nke za kimuntu. Urabona ko hariho n'igihe Petero yamwihakanye, kandi noneho yaramusobanukiwe. Atanabibazwa n'abenda kumwica, bibazwa n'umugore, umuntu uraho usanzwe utafite n'icyo yamutwara. Byibuze iyo bihakana ari kubibazwa na ba Kayifa n'abandi, twari kuvuga tuti Petero cyakora hariya bari abasirikare bakomeye n'abaperezida, yagombaga kugira uburyo yijijisha, ariko se kubibazwa n'umuntu usanzwe. Ariko iyo ukurikiranye Bibiliya neza ugasoma, usanga nyuma yarihannye. Ndabyemera, akemera intege nke ze, ndi kubyemera. Ariko akantu ndi kubaza, nsobanurira ukuntu uzakonvenka umuturage, umuntu uri kubwiriza wa burayi wabwiriwe, ukamwumvisha ko Yesu azaza, antikristo azaza akamunesha. Mbese iyo fenomene yose biragusaba imbaraga zingana gute wowe? Umwuka wera arahari kugira ngo yigishe abantu. Niyo mpamvu Yesu yababwiye ati ikizagira icyo kibamarira nuko ngenda, kuko nintagenda umwuka ntabwo azaza. Ariko naza azatsinda ab'isi, abemeza iby'icyaha n'iby'amateka, kandi azabayobora mu kuri kose, azabigisha ibyanjye, kuko azenda ku byanjye, amagambo yanjye akayabigisha, akayabasobanurira, kugira ngo nanjye murusheho gusobanukirwa. Kuko burya n'abigishwa umwuka wera amaze kumanuka. Iyo ntuze message yanditseho wari utubwiye? Yanditse muri uyu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Yohani. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Yohani, ngira ngo ni mu bice 12. Twahareba kugira ngo abantu bumve ko kuko ubwo ubutumwa bwiza ni nk'ivanjiri. Ubutumwa bwiza ni ibice 16. Ibice 16 umumaro umwuka wera azabagirira. Ibice 16 umurongo wa 13. Uwo mwuka wo kuri naza azabayobora mu kuri kose, kuko atazavuga kubwe, ahubwo ibyo azumva nibyo azavuga, kandi azababwira ibyenda kubaho. Uwazanyubahiriza ko azenda ku byanjye akabibabwira. Ibyo data afite byose ni ibyanjye, icyo gituma mvuga ngo azenda ku byanjye abibabwiye.
ya birumvikana. umwuka rero we niwo ugenda usobanurira abantu, wigisha abantu kugira ngo barusheho gusobanukirwa Yesu. Ndumva twahagararira ngaha tugasenga, ubutaha tuzakomeza tureba Yesu nagaruka bwa kabiri aje kwima ingoma y'ubwami bw'imyaka 1000 hano ku isi. Reka dusenge Imana. Turagushimira Imana nyiricyubahiro, dushimiye ijambo ryawe ko ari rizima, niryo riduhumuriza, niryo ridukomeza, niryo dutera ibyiringiro. Data, ribe muri twe rigwiriye kugira ngo rirusheho kudukomeza, rirusheho kutuyobora, rirusheho kuduhumuriza, kugira ngo twe kwita ku mibabaro duhurira naho hano mu isi, ahubwo twite ku miburo yawe. Ko Yesu yavuze ngo uzagaruka kandi uzaza ntuzatinda. Uduhe kugutegereza turi maso, twirinda dukora ibyiza, kugira ngo nuza tuzakurebesha amaso. Turagushimiye ko byumvise kandi ubasha kudukorera byinshi birenze ibyo twebwe dusaba nk'abantu. Mu izina rya Yesu Kristo umwami no tubisabye, amen. Aha, bari badukurikiye kuri Rukamyarungu, reka mbabwire ngo mwikorere subscribe, izi nyigisho ntizikabacike. Ni byinshi dukuramo, dutegereze umukiza kandi twikesha mu mitima no mu bikorwa. Urakoze cyane.